Ahangaha nibwo uyu mugabo yafashe ijambo avuga ko we yavukanye imbuto yo gutegeka kandi byanze bikunze agomba kuzategeka u Rwanda. Uyu twagira mungu kujya kwitwa Rukokoma. Yavugaga yuko ashaka inama Rukokoma ayita Rukokoma. Ngo arashaka Rukokoma n'amatora adafifite. Ngo kuko yiswe Rukokoma. Twagira mungu ngo yavuze ngo imbwa iyihaze ntirinda urugo murabaha amafaranga yiki twagira mungu nongeze kumubona bwa kabiri jyewe nkorera ku Gisenyi muri Bravo Battalion noneho section yanjye ari yirinze burarirwa aje gutaha ruya ruganda rwa Brasore aje kurukingura muri leta yacu ngo rutangire rwenge Nka minisitiri w'intebe muri wa mwaka niwe waje kurufungura kuko ndibuka yuko twebwe bari bahari mu rwego rwo guserebura baduhaye agakazi ya buri wese njya nkagera ndarankanywa ku burinzi kubera yuko twagira ngo ayo majwi atatu yabonye ni amajwi menshi ahubwo ndashaka kunsesengurira yaba yarayakuye urabona muri 2003 igihugu cyari kikiri kibisi koko noneho kwari dufite n'abantu benshi bafungiye genocide n'imiryango yabo iri hanze noneho inkiko gacaca zari zitaraza ngo zigire ibyo zisobanura byumvikane yuko wa mugandi mu mitwe yabo hari hakirimo kuba bataremera ubutegetsi buriho ibihe byiza nshuti bakunze babwiza TV ndetse namwe basomyi babwiza.com reka tujye tubahe ikaze mu biganiro bitandukanye YouTube channel dukomeza kugenda tubagezaho ni ibiganiro biba bigaruka ku makuru atandukanye ashobora kuba politika ashobora kuba ubuzima rusange ashobora kuba imyidagaduro ashobora kuba siporo ubuzima bwose twebwe tubukoraho muri siporo tukaba ari ikinyamakuru cyane kugira kuri internet cyangwa se kigaragara mu mashusho yo kuri YouTube ariko tunafite website ya bwiza.com maze kubabwira yandika amakuru mushobora kubonaho mu rurimi rw'ikinyarwanda mu cyongereza no mu gifaransa ikindi kandi amakuru tuba tubagezaho abari amakuru avugwa mu Rwanda avugwa mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba muri Afurika cyangwa se no ku isi hose mu migabane yose itandukanye uyu munsi of course nge ndi Shadrack Niyonsenga hanyuma ahubwo uwo turi kumwe neza utagengwa Viateur ndakuzi ko bakuzi ariko hari abakoze subscribe ejo bashobora kuba aribwo bahuye n'ikiganiro tugiranye okay nibyo mwese rero abamaze gukora subscribe mwari muzi rutagengwa Viateur niwe ngarukanye namwe kubatari mu muzi n'uyu nguyu uyu mugabo wicaye ibumoso bwanjye ni gutya ngende bakaboko kugira ngo yego ubwo rero rutagengwa niwe tugiye kubana muri iki kiganiro akaba ari ikiganiro twari twabararikiye abakunzi ba bwiza kare uretse ko ikiganiro twabararikiye wenda ushobora kutakibonye ariko ndi ikiganiro twari twakoze cyahisanzure cyabararikiraga kuza kubana natwe mu kiganiro tuza kujyana na rutagengwa Viateur aho tuza kugaruka ku mugabo bita umusaza umukambwe bita twagira mu ngufu Faustin Rwanda waguye mu Bubiligi ubu yabaye marehem yamaze kuba nyakwigendera ariko yitwa twagira mu ngufu Faustin kuko burya ni umuntu apfuye izina rye ntirivaho burya n'uyumva umuntu avuze ngo data yitwaga abakozi bakozi ikinyarwanda byose yes umuntu arapfa ariko izina rye ntirivaho so impamvu tuza kumugarukaho yari umugabo ubarizwa muri opposition mu batavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda abantu bamwe bavuga mu butegetsi bwa Kigali mu babivugaga nawe arimo ariko ubutegetsi n'ubw'igihugu cyose bantu mukurikira bwiza TV ntabwo ubutegetsi wari ubw'umujyi uretse ko ni imvugo yamamaye kenshi buriya mu itangazamakuru niho byaturutse nubwo burya ngiye no kubivuga mba numva nta kibazo n'ubundi kuko n'ubundi Kigali ni umurwa mukuru w'igihugu itoke kereka ibyo warenzaho nyuma ariko uyu we yavugaga ko atavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Rwanda ariko rutagengwa araza kubikomozaho neza ntago ari ubutegetsi bw'u Rwanda bw'uyu munsi gusa batavuga rumwe ahubwo hari abavuga ngo
niyo nawe yari kuzagera ku butegetsi nabwo yari kuzaburwanya ibyo bifite ishingiro kuko ni umuntu wabaye ministri w'intebe w'u Rwanda nyuma ya genocide nyuma yo guhagarika genocide yakorewe abatutsi ubwo bwari uyo yari guverinoma y'ubumwe yari yashyizweho n'amasezerano ya Arusha ariko nubwo yari ministri w'intebe nawe iyo guverinoma yarayoboye ntiyayemeraga ntabwo yayemeraga turabigarukaho ibindi nyine n'amateka yiwe n'uwari we mu buryo bugiye kure turaza kubireba muri iki kiganiro ahubwo reka mbanze mbibutse ko gukora subscribe ari ingenzi nimukora subscribe muramuteye inkunga Bwiza TV bantu mukurikiye Bwiza TV bantu mukurikiye iki kiganiro nimwongeremo akabaraga mukore subscribe kugira ngo dukomeze kuzamura umubare w'abakunzi ba Bwiza TV mwebwe mwamaze gukora subscribe muraza gukora share kuko ni mukora share biratuma abandi batari bamenya ko abo Bwiza TV nabo babimenya nabo baze biyongere mu muryango mugari wa Bwiza TV mushobora kandi no gutanga comments cyangwa mugakora like nabyo biratuma ikiganiro kigira hino ko abantu babishakira reka bari kuzajya bibasobanura kuko kuvuga ku homepage yari giye butabyumba aho abantu bashakira ibiganiro cyangwa aho abantu binjiye kuri YouTube bahingukira haraza kuboneka Bwiza TV nimuba mwakoze izo share ndetse n'izo like n'izo comments bitume binjana mu muryango mugari wa Bwiza TV hanyuma icyanyuma nibutsa abakunzi ba Bwiza TV mbere yuko nyine twinjira mu kiganiro nuko hari gahunda yo gutera inkunga Bwiza TV twahisemo gukora iyi campaign kandi tukayivuga muri buri kiganiro ko byaba byiza umuntu wese ukunda Bwiza TV umuntu wese ukurikira ibiganiro bya Bwiza TV yakwita kuri ubwo butumwa mubona butambukaho hasi muziko ndabizi ko muzi gusoma mwese ikinyarwanda musome ubwo butumwa kandi mubuhe agaciro ku bifite kandi bafite n'ubushake kuko inkunga n'ubushake gusa hari n'ikindi njya mbwira abantu cya win-win birashoboka ko waba udashaka gutera inkunga ngo igendere ubuntu ariko mushobora kuzana business zanyu mukora company zanyu mufite tukazamamaza noneho twazamamaza mukabona ababagana benshi hanyuma natwe tukungukira ku cyo mwakwishyura tukaba dukoze win-win kandi ndabasezeranya ko ibyo twabamamariza byayobokwa kuko dufite abakunzi benshi niba mubona aba subscribers dufite bamaze kugera ku 111 kandi turakomeje barakomeje kuza baracyaza ndetse ikiganiro cyose dukoze ntago kijya munsi ya views byibuze omwayene dufata 5000 reka dufate bake ariko ntibibuze ko ari n'ikigera kuri 20 n'ikigera ku 10 ariko reka mfate 5000 so n'abantu rero batari bakeye ubwo butumwa iyo maze kubutanga akaba ari ubutumwa bwari buturutse muri Bwiza TV mpita ninjira mu kiganiro mbanza kubwira turutagengwa Viateur nti hari umugabo bitaga twagira mu ngufu Faustin yego umugabo yapfuye ku wa gatandatu ku wa gatandatu nibwo hamenyekanye amakuru ko umugabo atakirimo umwuka w'abazima yari umugabo ufite imyaka 78 akaba ari umugabo wabaga mu gihugu cy'Ububiligi heraho kubera iki yabaga mu Bubiligi ari umunyarwanda kuki yabaga mu Bubiligi yagiye mu Bubiligi amaze kuva ku mwanya wa ministri w'intebe mu Rwanda muri 1995 ni ukuvuga ngo igihugu kigifatwa ubundi yateganywaga n'amasezerano ya Arusha reka rero wenda turi bubigereho mbanze wenda se nugira icyo mvuga ku bantu bavugaga yuko ari umwanzi w'igihugu ntabwo mpamya yuko ari umwanzi w'igihugu kuko ntabwo yigeze agira imbaraga zo kukirwanya bifatika nibyo yakoraga yari amabura kindi gukoresha amagambo gusa kuri YouTube ntabwo yigeze agira imbaraga zirwanya leta y'u Rwanda bifatika ngo bigaragare yuko yaba yararwanye akagira n'abantu ahitana nkuko byagiye bigendekera ku bandi yego yari yifatanyije n'amashyaka arwanya ubutegetsi yemwe afite n'imitwe ya gisirikare ariko se turetse manze nk'ubutegetsi hari ukurwanya akaba no kuba no kutavuga rumwe yego biba iyo babivuze biba byumvikana kimwe cyangwa uri kubifata nk'ibitandukanye ishobora kutavuga rimwe na politike y'igihugu igeneraho ariko noneho nkavuga gusa bigashiriraho nkuko nawe byamugendekeraga so nawe yari utavuga rumwe n'ubutegetsi ntabwo yari urwanya ubutegetsi nta yari yifatanyije wenda na RNC
akifatanya na ni na FDU inkingi yari ya Ingabire aho wenda bajyaga bakora inama bagakora nibindi bikorwa cyane cyane nk'ibyo kujya kwamagana Rwanda Day zagiye ziba kuko hari gihe Rwanda Day zajyaga ziba bo bateguye imyigaragambyo yo kujya kwamagana umukuru w'igihugu ndetse n'abanyarwanda bariyo icyo nicyo kintu nzi ariko ntabwo nigeze mwumva ku rugamba hariya muri FDLR ntabyo nzi we muzi ku magambo gusa hanyuma rero ngarutse nyuma gato twagira mungu bivuga yuko ari umukwe wa Kayibanda perezida wa kabiri w'u Rwanda niko biri niko amateka avuga yego niko amateka avuga hanyuma perezida aho kangahe kwa mbere ho oya wa mbere Dominico wa mbere ni Dominico ni yego noneho Kayibanda niwe wari ufite ishyaka ryitwa MDR Parme Hutu urumva yuko ryari rishingiye ku bwoko bumwe no kungenga bitekereza imwe ya Hutu hanyuma aho Habyarimana amaze gukorera kudeta Kayibanda kandamwica ubwo yari yishe sebuko twagira mungu birumvikana yuko twagira mungu ntago yigeza canwa kana Habyarimana nk'umuntu wishe sebukwe ni nazo mpamvu twagira mungu yashyizemo imbaraga zikomeye cyane zo guhangana na Habyarimana noneho rero yewe mu bwana bwanjye nkimenye ubwenge bigeze nko muri 92 imitwe ya politiki imaze kwemerwa mu Rwanda yemewe kubera iki kubera igitutu RPF yari imaze gushyira ku butegetsi bwa Habyarimana burya ni naho imitwe ya politiki yuririye ubu niyo RPF cyangwa se RPF badatera sinzi ko hari aho bari gukandira kugira ngo babashe gushinga indi mitwe ije guhangana na MRND yitwagwa ko ari ubwato bw'abanyarwanda ishyaka rimwe ryari riyobowe na Habyarimana Juvenal bavuga yuko abanyarwanda bose bibumbiye muri ubwo bwato niho rero twagira mungu nawe n'umwe mu bashinze amashyaka bwa mbere amashyaka yashinzwe bwa mbere harimo MD harimo PR harimo PSD n'ayandi yagiye yavukiraho abo rero bose bagendeye ku mbaraga za FPR jyewe rero niga kumumenya bwa mbere nari ari iwacu mu Ruhango nari natangiye kugenda nshakisha amakuru y'uburyo nzigira mu bahungu abahungu mvugura bazi noneho rimwe nza gusanga yakoresheje mitingi mu Ruhango ariko ibangikanye n'igiterane cya Hoziyana korari Hoziyana abarokore bari haruguru mu isoko mu Ruhango abandi bari mitingi iri hepfo mu Gatengeze ufite nk'imyaka ingahe 16 nkunda kubaza abantu imyaka kugira ngo bavuge ibintu kabisa umuntu yumve ko iyo bintu yaba bise ubwenge bwanjye ndabyibuka noneho ndiho nzamuka mva mu Ruhango nabanje kuyoba ngira ngo niho igiterane cya Hoziyana cyabereye uko kwa twagira mu ngumi mitingi mageze nsanga ahubwo bari mu ndirimbo turakiranduye cya MRND cyagukina ni ahangaha nibwo uyu mugabo yafashe ijambo avuga ko we yavukanye imbuto yo gutegeka kandi byanze bikunze agomba kuzategeka u Rwanda nka perezida mu bwenge bwanjye iryo jambo nararyiyumviye yuko yavukanye imbuto yo gutegeka ibyago nuko apfuye iyo mbuto akaba yipfanye ariko yari yagerageje ahari noneho ageze ku mwanya wa PMC nsanzeho ari mu mashyaka kandi ngewe nagiye nishakira hari agakiza mpita mpava nkomerezaho Hoziyana yariri gusa ahandi nari mpavuye nsa n'urwaye umutwe noneho Hoziyana nibwo baje kuvuga bati abarwaye mufataho umurwaye tubasengere ufata kuri wa mutwe barasengura kira ave nuko rero n'umutwe wari utewe n'iki se ni menya ari imizindaro yaho yego cyangwa kuko rero tutangiye gushaka amakuru yo kwigira mu bahungu wari wumvishe n'ibintu ari kuvuga bidahuye ariko icyo gihe nyine we yari ahanganye na Habyarimana ari ku ruhande rw'inkotanyi ewe yarashyigikiye ngo cyane kubera ko nizo zari ziri kubaha umugano umwanya wo kudushinga amashyaka noneho ubwo nyine reka tugere ku mishyikirano yarusha ari naho twavuga yuko twagira mungu rwose nawe yabaye umwe mu bayobozi b'igihugu imishyikirano yarusha yagombaga kuvamo guverinoma ihuriweho n'imitwe yose harimo na FPR niyo rero yari yagenye twagira mungu muzaba minisitiri w'intebe asimbuye
uwiringiyimana agata twagira mungu niwe wagombaga kuba minisitiri w'intebe wemejwe n'amasezerano ya Arusha ari byo bitaga ngo premier ministre désigné yego agata we yari kubica imbere we icyo gihe yari kuhabwa indi myanya ariko twagira mungu niwe wari kuba premier ministre noneho iki ibyago yagize nuko guverinoma yapfubye ntigeho ipfubijwe na Habyarimana ndetse n'abasirikare n'abandi bantu bose igihe twagira mungu yari yambaye ikote aje kurahira ngo hajyeho na guverinoma ntiyajyeho noneho imishyikirano imaze gupfa nk'uko nguko nibwo basubwo deja nari naragiye ibindi byose nabirebaga kuri televiziyo nibwo ya ndege yagiye Dar es Salaam basubiye mushyikirano kugira ngo barebe impamvu ziri gutuma imishyikirano itaba nibwo rero indege Habyarimana yahanuwe ihanuwe rero ibyakurikiyeho ni urugamba rwo kubohora igihugu no guhagarika jenoside ibyo byose birazwi noneho RPF urebe yuko ari n'abantu babagabo cyane bo byari ngombwa yuko bashyira mu bikorwa y'amasezerano ya Arusha hakajyaho minisitiri w'intebe wagenwe wanditse mu masezerano ya simu nguko uko twagira mungu yabaye minisitiri w'intebe kuri ziriya tariki 19 z'ukwezi kwa karindwi muri 1994 94 yagarutse mu Rwanda guverinoma yagiyeho kuri 19 kuri 19 z'ukwa karindwi ariko yabanje guhungira mu Bubiligi twagira mungu yabanje guhungira mu Bubiligi gusa yabanje guhungira mu Bubiligi nyine ariko noneho abohowe n'inkotanyi cyane cyane hariya kuri Stade Remera nibyo ngo yavuye mu Bubiligi muri Nyakanga yego muri 1994 yego ubwo nyine nibwo bagiye bahamagara abantu bose bagomba kujya muri guverinoma ngo kuko nawe yaje guverinoma rero igiyeho reka banze reka tube turaho ngaho ubuntu akiri umwopoza wa Habyarimana yego udutendo twiwe uzi ako ngako ko kuvuga ngo azapfa ngo yavukanye imbuto se gusa cyangwa hari utundi dutendo uvuga uti yagiye apfubirana na Habyarimana mu bihe bitandukanye kugira ngo twumve ko ubwopoza bwiwe n'uburyo bwakomeye kugenda buzamuka ubwopoza bwiwe bwarakomeye muri icyo gihe kuko burya mu by'ukuri byageze aho Habyarimana asa naho aganjwe imitwe ya politike mu gihugu iramuzengereje za mitingi zose ziramuzengereje RPF nayo ku rugamba ihagaze bwuma noneho nawe abonye kugira ngo yerekane yuko ahanganye na opposition irimo na MDR yatwagira mungu nibwo yakoresheje mitingi mu Ruhengeri aravuga ngo agiye kubwira intera hamwe ze bamanuke ngo agiye kuzambika ibitenge hari ibitenge bambaraga bamanuke buri rero twagira mungu ni umwe mu bantu banditswe cyane banavuga cyane ku itangazamakuru we na Agata kuri iyo opposition ya kuzengereza Habyarimana cyane cyane ibinyamakuru byari bibugamiye kuremere nide ndetse no kuri Habyarimana ariko buriya urabona reka duhuze na situation yo kuri ubu ngo urabona M23 nk'iyi minsi muri Congo urabona ukuntu M23 yakomanirijwe na leta ingabo za leta iz'Abarundi abacancuro interahamwe zo zibumbiye muri Wazalendo bose bamanuki baje kurwanya M23 tuvuge ko na Habyarimana ari DCM nawe nuko yisanze abantu bose bari kumuvira indi imwe nawe adafite umushyigikiye n'umwe yaje kumenya mayeri ayo mashyaka agenda yacamo ibice nibwo mu ishyaka MDR kwa twagira mungu havutsemo igice kiyobowe nandera karamira Frodoire yego noneho muri PSD naho hacikamo igice no muri Parti Liberale noneho bya bice byose Habyarimana ajyanye byitwa power nguko uko za power zaje noneho bya bindi bita power yego power byabaga ari ibice byometse kuri Habyarimana ngo biri muri indi shya uyu twagira mungu kujya kwitwa Rukokoma yavugaga yuko ashaka inama Rukokoma ayita Rukokoma ngo arashaka Rukokoma n'amatora adafifitse
nguko yiswe rukokoma amatana nafifite yatari mu bujuru ngo habyara imana yibirwa amajwi nguko uko yiswe rukokoma turashaka rukokoma n'amatora dafifite muri rukokoma se yarabaye rukokoma byarangiye itabaye nayigeze kuko iyo rukokoma yashakaga kwizahuza imitwe yose irimo na FPR niyo rukokoma yashakaga yego ni inama rukokoma izigira izagabanirwa mu butegetsi ariko se kubanza yarafite ibitekerezo byiza bigamije gushyira igihugu ku murongo hari muri icyo gihe cyo kurwanya bya Imana birumvikana ko yarashyigikiye yuko abanyarwanda bose baba bamwe bagasangira ubutegetsi harimo na FPR ariko noneho kubera ari umunyapolitike wamaze kumira ingengabitekerezo ya Hutu niyo mpamvu yaje kunaniranwa n'ubutegetsi naza kuhagera uze kumbwira icyo baje gupfa na FPR ahubwo reka noneho tugere mu gihe cya jenoside iri kuba ubu birumvikana we yarari kuri ntabwo yarari muri power ariko hari amateka mwe mfite avuga ko abarwanashyaka bano mashyaka yari muri opposition kuri MLND ya Habyarimana mu gihe cya jenoside ayari abari barabaye power nabo bari bariyunze ku ntera cyane none uyu twagira mungu iryiwe ntago ryari power bayitaga ngo na majoji atari power yabaga joji yego na majoji ubwenda majoji amajoji nanye sinabashije gusobanukirwa majoji cyo ribivuze hagize ubuntu dusobanura joji cyangwa ariko bigaragara yuko bavugaga yuko ari MDR ibogamiye ku mutwe wa FPR inkotanyi bazadusobanurira neza amajyogi niba numva neza ukuri kubisobanura ni nk'aho imitwe yasigaye ari ibiri FPR na MLND yego noneho abajyogi ni utwana kuri FPR abari bashyigikiye FPR kwijya muri leta abapawa intambara igahagarara abapawa rero bahise biyunga n'interahamwe n'abasederi sederi ryari nk'akana ka MLND uyu twagira mu ngu rero uremeza yuko atarashyigikiye jenoside ubu ngubu ahubwo mu bakabaye barayizize yari kubamo kuko inkotanyi dushobora kuba twaranapfushije abasirikare benshi bajya kumurokora yego amakuru avuga yuko twapfushije abasirikare benshi bajya kumurokora nibyo yego uyu mugabo se mubwirwa aho ameze kuri Twitter nta ngengabitekerezo yaje kugira ngo ndabona abantu bamwe barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda benshi baba bafite ahantu tubamo ingengabitekerezo ahantu hagaragaye ko yatangiye yakomeje kwirinda tukiri guverinoma ikijyaho urumva yuko we asa naho yayoboye umwaka umwe gusa umwaka umwe n'ubundi nibuka ko twagira mungu nongeze kumubona bwa kabiri jyewe nkorera ku Gisenyi muri Bravo Battalion noneho section yanjye ari yirinze Burarirwa aje gutaha ruya rugana rwa Burasore aje kurukingura muri leta yacu ngo rutangire rwenge nka minisitiri w'intebe muri wa mwaka niwe waje kurufungura kuko ndibuka yuko twebwe abari bahari mu rwego rwo guserebura baduhaye agakazi ya buri wese buri wese njya nkagenda ndarankanywa ku burinzi yego bajya kurutaha ndabizi noneho rero ko muri kabineti byari byifashe i Kigali byo ngira ngo abari bayirimo bajya baduha n'amateka yabyo uko yapingaga leta kandi ari wiyoboye avuga yuko ingabo zarapiye ziri kwica abantu nibuka ko bigeze no kutubwira ko muri kabineti hari wazanye igitekerezo cyo guha ingabo umushahara mwinshi uhagije mbega bashakaga yuko duhembwa amafaranga menshi wenda arenze ayo twabonye mwabonaga cyangwa se badisikasinga ku mushahara twabonye twahembwe noneho nibuka ngo twagira mungu ngo yavuze ngo imbwa iyihaze ntirinde urugo murabaha amafaranga yiki mubahe make nibwo bazabasha kurinda urugo ako kajambo abantu mukibuka rwose muzatubwire naho yakavugiye gusa yaravuze ngo imbwa ihaze ntirinde urugo abo basirikare murabaho amafaranga yiki mwandi magambo yagira ngo mukomeje mushonje nibwo muzabasha gucunga umutekano yego
none se baramwumviye koko bemeje ko imbwa zidacunga urugo. Okay, wenda kubera twari dufite ministri w'ingabo wacu akaba na vice president, wenda yagerageje kubidefanda ibintu bigenda neza kandi icyo gihe twabonye amafaranga yaradushimishije bitewe n'igihe twarimo. Wari no kuvuga ngo ndashaka kujya nkubaze, wari inzu uva muri service mureba na mutiwe na mwebwe abasirikare na twagira mu ngo mumaze kumenya iyo mvugo ko yayivuze ko wenda muri cabinet haje kubamo impamvu zituma nawe yegura arangije arigendera. Ako nyine yagiye areba mbere yuko agenda gato abasirikare bakimenya ko kokantu yakavuze ubundi barebanaga bate ntacyo twari kumutwara kuko ministri w'intebe nta urenganzira twari tumufiteho nta kumufunga nta kumurasa ariko cyagisaza cy'ikigome birumvikana dushoje urugamba dukeneye guhembwa nubwo wenda leta yari ikennye kuko nzi neza yuko iyi leta yacu yasanze amafaranga bayaviduye bayatwaye amabanki yera ndakumenyesha yuko ku bijyanye n'amabanki natwe hari banki twigeze kurinda ku Gisenyi ntibuka izina ryayo mugenzi wanjye aravuga ati Viate ntabwo nakwihanganira ko nta mafaranga mfite kandi hanarimo umutamenwa arawurasa arawucukura arawuhinga kubitaho amasasu asangamo igikoroto cy'icumi ari jujuta aravuga ati ubunduhiye iki koko ndabubwira nti gasongo pole sana none se ko abahungu bayambukanye hariyaumuvuze agahota aho ngaho kuba umuvuze kuvuga ni ugutaruka bagasongo bari benshi abantu bambwiye ipeti wari ufite nubwo batari guhuza bamwe bari kukwita meja abandi bakakwita staff sergeant abandi bakakwita private amapeti bari kuguha ariko kuvuga ni ugutaruka ndagaruka ku kiganiro ariko nari nabikubwiye ngo nabanze nkubwire amapeti bagiye baguha nari nabikubwiye ngo ndashaka ubona ko muruta akomeze abone ko muruta ubu uzi kwanduta nawe akomeze abone kwanduta urabona yuko ibyo nakubwiye bifite ishingiro. Umwe yavuze ati Viatera arasobanutse undi ati mugize kapiteni we yakwigiriye kapiteni uyu yitwa Ndeyimana Viateri ati nibazina wanjye arabizi uramuzi ngo Ndeyimana Viateri uyu yitwa Providence itanga imbabazi we yavuze ati ni staff sergeant Viateri uyu yitwa Olivier Niyongabo yavuze ati wenda abona mesaje yewe ni igitekerezo yaduhaga ntabwo ari ngombwa ko tugisomera hano ahubwo yitwa Kayitare William yavuze ati ni koporo yego CPR sibwo si koporo yego nibyo ubwo ni kapurari yego Viateri cyangwa yabiguye wari kapurari yakomeza asoma ari zose wishaka gupresa ukoranyangabo yavuze ati ku isi ya Rurema hari abantu bavutse ari abanyabyishimo aranyoye arangije atanze risi kuri general umugabo w'udutendo RDF is missing you RDF yagukumbuye uyu Shadadi we yagize ati mukomere ndabona nta wundi uri kuvuga ipeti yawe uyu witwa Shyaka Credo niwe wakwise major hanyuma Malawi Antec TV yakwise koporo babaye babiri nanjye ubwo nkwise koporo tuzatwara ikiganiro mvuga ngo koporo bitaya de koporo gumishaho tuzande montinga tukarwanira kuri kamera nuko rero reka noneho tugere kuri uyu twagera mu ngo ariko noneho wari watanye n'undi kubyinjiramo yamaze kwinjira mu nshingano za minisitiri w'intebe utubwiye ibyo gutaha uruganda utubwiye uko yavuze ku basirikare ariko twakwibaza abantu bazamwibukira kuki mu gihe yari prime minister w'u Rwanda ni iki wenda bavuga bati aka ni agakorwa katwagira mu ngo yasigiye u Rwanda n'agatekerezo cyangwa iki hari agahari ku bijyanye n'ibyo yakoze muri icyo gihe kugeza ubu nta kindi nzi bitewe na situation igihugu cyari kirimo buriya gihe mpamya ko muri iriya cabinet yose Perezida Kagame ari we wagerageje kwirwanaho cyane
agerageza kugarura umutekano cyane ko twari dufite twari twugarijwe n'ingabo zatsinzwe ndetse n'interahamwe bari hakurya benfiritira bacengera bagera bate icyo nicyo cyari kituraje shinga twebwe ibyo hejuru muri cabinet ntago twabyitagaho kereka nk'icyo gihe hasanzwe aho ngaho kuri Bralirwa aje gutaha Uganda nyuma yaho twumvaga radio Rwanda gusa niyo yari hari nayo ikivugira ku murongo wa short wave ariko na FM yaje guhita ijyaho bamaze gusana iminara ya jane noneho ibindi rwose twaje kumva twumva yuko yasezeye muri gouvernement ubundi yisanga aho ariya yaguye ndashaka kujya noneho rero tujye kugusezera kwiwe yego mwamenye icyatumye asezera kuko yaranditse barasezera asezera ku prime minister kuvuga yuko guverinoma uyoboye ifite umutwe w'igisirikare wica kandi nturebe ibyo uri gukemura bijyanye n'umutekano wari wugarijwe ukumva yuko gukemura ikibazo cy'umutekano ari ukwica ni nko gutema ishami uryicayeho ni bya bindi twabaze tuvuga yuko niyo aba na perezida yari kuzashiduka yibereye umwopozo akirwanya akajya ni ugutemisha mu ryicayeho kwegura ko rero uretse wenda ku byo nka nyakubahwa perezida wa repubulika yatubwiye ko byari byifashe muri kabineti igihe akomoza ku kuntu yigize ngo kuvuga ati abagabo mbahambire ngenze gute kwe yego burya rero byari byatangiye ko nabi noneho na nyuma muri barya yashaka kwabira nawe yari arimo cyane rero niyo yavuze ko na perezida yari arimo gusa ntangira kumwumva kuri ku maradiyo mpuzamahanga akigera mu buhungiro ni igihe mugenzi we cyangwa se inshuti ye Sendashonga yapfaga Sendashonga yarasiwe i Nairobi ngira ngo yego noneho babaza twagira mu ngo bati urahamya ko ari nde wishe Sendashonga ngo murirwa mubaza ngo ni Kagame yaka ngo mukina na za soresore za Kagame zidatebeza nuko yashaka kuvuga yuko abahungu ba Kagame bahorana amakote ntibatebeze yuko bagenda n'imbunda yego buriya ni nkaho yaburiraga abagenzi bati ntimuzajya mubona umuhungu utatebeje mugenda gahoro uweze ko atagendaga gahoro nguko uko rero hari n'abagiye bamukurikira yemwe n'uwo ari perezida w'inteko ishinga amategeko Sebarenzi Kabuye ngira ngo nawe yahise akurikiraho noneho twagira mu ngo asimburwa na Pierre Celestin Rwigema ari nacyo ubona kibabaje cyane Pierre Celestin Rwigema wamusimbuye we yarahunze ariko agezeho aravuga ati nta mbaraga mfite zo kurwanya ubutegetsi bwa Perezida Kagame ahubwo reka ngende nka perezida wanjye nsaba imbabazi sibwo yahise amushyira muri ELA yego ubu Pierre Celestin ntiyibereye mu Rwanda ariko undi yarakomeje aragenda arasakuza none ubu ngubu aguye ishyanga turaza kugerayo kukugwa ishyanga kwiwe niho turi buze gusoreza kuko nicyo gitendo cya nyuma nyine yakoze niyo mpamvu natwe tutagisoreza igitendo cya nyuma ariko muri 2023 yego twagira mu ngu yaje hano ngo mu matora ihangana ari bihangana hagati yiwe na Paul Kagame ntabwo bahanganye amakuru avuga ko ngo yari yagerageje nawe rwose nawe yabonye amajwi ari we muntu ushobora kuba akundi yagize amajwi angahe atatu n'ibice Nwe se wagize ngo undi muntu wabagira ayo majwi kuvaho amatora ya Perezida wa Repubulika atangiye gukena ariko bagiye bahatana na Perezida nyuma bagiye bagira atanu bande nta muntu wari wagira Perezida Sere yajya munsi ya 97 amatora abaye ni gatatu sibyo arayo ngayo ya muri 2023 2017 2017 2017 noneho naye andi nategerejwe kwanza ya 2024 niyo yaheruka atanu abandi bagiye bayagabagabana nahubwo bayagabagabana ikaze nkushakire muri kubera yuko twagiye ayo majwi atatu yabonye ni amajwi menshi ahubwo ndashaka kunsesengurira yaba yarayakuye ntabwo
ntago bahanganye cyane kuko muri ibyo bihe ni ntago bahanganye kuko 397 n'ubundi ntago biba bingana ariko 3 ndashaka kugira ngo twinjire mu mitwe y'abanyarwanda hari harimo abantu hari benshi bacyumva bumva gahunda ya twagira mu ngo yaba ari umuntu mwiza cyangwa niko wenda ari yagicegeye cy'ikindi genocide reka mbisesengure gutyo nka nk'ubwenge bwanjye Viateur urabona muri 2003 igihugu cyari kikiri kibisi koko noneho twari dufite n'abantu benshi bafungiye genocide n'imiryango yabo iri hanze noneho inkiko gacaca zari zitaraza ngo zigire ibyo zisobanura byumvikane yuko wa mugandi mu mitwe yabo hari hakirimo kuba bataremera ubutegetsi buriho barimo kabisa ibyo bintu n'ibyo nanjye bari batarabyisangamo cyane n'ubwo ngo Perezida Kagame bari bataramubona yaramaze imyaka 3 agiyeho bari bataramubona nta kintu kifatika yari yagakoze nibyo nkuko bimeze uko nguko hanyuma rero birumvikana abagerageje gutora twagira mu ngo bagira ngo wenda hazaba impinduka twagira mu ngo najyaho hari ibibazo bimwe na bimwe azabakemurira wenda be yafungura abantu bafungiye genocide ibyo bintu nabyo mu busesenguzi bwanjye birimo ariko ntago navuga ko bahanganye cyane kuko iyo wajyaga ahantu yiyamamaje niba nibuka neza kuri televiziyo babyerekana inyagatari umenya yari ifite abantu batarenga 15 yego hari naho yageraga urugero yigeze kugera nko Gaseke ahageze ashaka kuva mu modoka ngo yiyamamariza ahantu atasabiye uburenganzira bati oya ntabwo byemewe icyo gihe abayobozi b'akarere baraza bamusubiza mu modoka ajya aho yagombaga kujya n'ahantu henshi yagiye abona hari naho yashoboye yisanze yicaye wenyine nibyo dore uko byagenze muri 2003 nabibonye Perezida Paul Kagame yagize amajwi 95% yari atubwo n'abantu 3,542,000 n'abantu 777,000 nibo babyaye 95% twagira mu ngufu Faustin yagize amajwi 3.6% angana n'abantu 134,635 nayinzira Jeanne Pomuseni nayinzira yagize 1.3% abantu 49 abantu 634 ni bake kweli burya nayinzira we kwiyamamaza yari kuzi ko ibintu navuga gatari ibyo di muri 2010 nabwo Perezida yagize muri 93 Jeanne Paul Jean Damascene ntabwo kuri ryari niyo yari amukurikiye atanu yego hari harimo n'undi witwa Prosper Higiro wagize 1.37 hanyuma akaza na Rivera ako Rivera icyo gihe ntiyari yayihereye Perezida waba bamutoye ubwo bahise bayomekana yo kuba Perezida sibyo yari yagize 0.40 ndumva ari ibyo ngibyo kuri izi updates z'uko amatora yari yagenze hanyuma nyine wari ukiri gusesengura naho inzira yabonye nta bushobozi afite bwo kuzenguruka igihugu cyose akajya yigira mu kiliziya yego ati abantu nibambona ngiye guhazwa barabona yuko bari kumwe n'umukandida wawo mu Gatolika n'utwo tujwi yabonye ako ni umuhanga nabwo yari yabose ati baraza kumbona mu kiliziya bavuga bati wa muntu wacu nasengeye noneho aya matora ashoje urabizi yuko abanyarwanda bajya batebya iyo bamaze kwicara bifatiye agacupa bajya batebya uretse ko umukuru w'igihugu cyacu yaje kubihakana iyo dutebya twicaye ku gacupa tuvuga yuko yamaze gutsinda akabahamagara duhamagara twagira mu nguna nayo inzira ati nayo inzira hajya nayo inzira ntiyari umukandida w'igenga yego na twagira mu ngo yari igengaga kuko ntabwo yaje mu mwanya w'ishyaka kuko ishyaka rye rya MDS ryasheshwe muri 2000 ngira ngo ariko rigaragaweho na yangenga bitekerezo ya Parmehutu nibwo barishesheje vaho yari ryaratangiye mu yandi magambo reka tubisobanure gutyo ryavuye ku bujyogi risubira ku bupawa ntabwo nabivuga gutyo kuko ntabwo bari gukora pawa mu gihe cy'arapi nyine ariko ryagize imyumvire ya gipawa yagize imyumvire ya power kandi ryarahoze ari iri iryo noneho buriya na
yo wari perezida wa Sena n'Indera yada basene se nyakuriryayo nta kuriryayo n'umupresidente uyu mugabo wambara neza cyane baramutwibutsa nawe yari muri MDR icyo gihe umwe w'inyamagabe wo ku Gikongoro. Ok, turamwibuka. Bamaze kurisesa, subwo yari barisheshe ari bwo ari umusena cyangwa ni mbere yuko yari ministre. Okay. Yego. Liberinari Makuza. Burya Makuza nawe yari aririmo. Okay. Noneho abonye rizanye ingengabitekerezo Berinari Makuza ahita yitandukanya naryo. Ubu ngubu aba mu Rwanda nta shyaka arimo uretse ko rimwe na rimwe iyo bari kwamamaza perezida ubona yambaye umwenda wa RPF. Noneho rero ngo perezida arabahamagaye ati nayi nzira uremerera kutsinzwa amatora. Ati ndabyemera nyakubahwa perezida wa Repubulika. Twagira Mungu uremera yuko utsinzwa amatora. Ndabyemera nyakubahwa perezida wa Repubulika ariko tureke kureba nayo injangwa n'imbeba. Imbeba ninde se? Ni jyewe nyakubahwa perezida. Injangwe se? Narareba ati nimwita injangwe biraba bikurusha. Ati nabwo ni jyewe nyakubahwa perezida. Nabugura injangwe ukaba n'imbeba nta kibazo mfite. Ntakantu bajya bateramo buraga ariko perezida rimwe yigeze kubiduhakanira. Ariko rero uzi ko abanyarwanda batera buraga cyane kuri perezida wabo hari twinshi bajya bavuga kandi bahugiraho rimwe na rimwe. Nguko rero uko twagira mu ngo se yatsinzwe amatora. Amatora ndaje ntakantu rero kugira umbwire amatora agiye kuba yaragaratse ubwo ava mu Bubiligi. Yaraje ari yamamaza birumvikana. None se atanga kandidatire muri komisiyo y'igihugu y'amatora yayoborwaga na Chris Rogge. Karangwa. Yego. Nyakwigendera. Yapfuye. Noneho nyuma yasubiye mu Bubiligi noneho ahunze iki? Birumvikana amaze gutsindwa amatora. Niba yari amaze kuvuga. Afite double nationalité. Yarafite double nationalité. Yahise yisubirira mu Bubiligi kandi bwari uburenganzira bwe. Ubwo rero yaramaze kubona yuko gukandira kuri politike yo mu Rwanda bidashoboka. Ibyo yari yizeye ku Banyarwanda. Umugani ku kimwe yandi matora atagiye aza kwiyamamaza. Yahise abona nta bitazongera kuvaho. Yabonye ko ikibuga cy'ikibuga Kagame akiniraho atakandiraho. Ugize amajwi atatu, ubwo se yabonaga andi yayakurahe kandi muri iyo manda. Ari naho Kagame yigaragaje cyane. Convince abantu. RPF nibwo yigaragaje cyane. Ibikorwa by'iterambere bitangira gutumbagira, bitumbagira. Noneho abantu bose Kagame aragenda yinjira mu mitima yabo. Nibyo. Yego. Urumva rero kugaruka muri icyo kibuga cy'umuntu maze kwigaragaza. Ntabwo byari gushobora byakuvuna. Yego. Okay, ubwo abayisubiriye mu Bubiligi nk'umuntu ufite yo double nationalité ariko ntago yari impunzi kugeza ubu sinzi niba yari impunzi sinzi bari yarahungaga icy'ubundi kuko numvaga iyo agenda kwicecekera yagenda kwicecekera uvuga wenda yaba yarashyiriweho imanda darese bakaba hari ibyo yavuze byavuzemo ibyaha ntabwo abantu mu bidukurikira muturusha amakuru mutubwire twajya mu ngo yabagaho nk'impunzi cyangwa yari yibereye mu Bubiligi gusa ntabwo leta y'u Rwanda yigeze imushyiriraho ubugenzacyaha bwacu ntabwo mbyibuka neza bazabitubwire hari ikintu akurikiranweho yakurikiranwagaho n'ubutabera ubanza ntacyo ndumva ntacyo gusa we yagezeyo afata gahunda yo kurwanya ubutegetsi bw'u Rwanda akoresheje amaradiyo yifatanya nyine n'abarwanya u Rwanda akorana nabo akorana n'inama bakora ibintu byinshi cyane cyane gutuka umukuru w'igihugu kumwita umwicanyi n'ibyo yari arimo nta bindi kandi njyewe tujuru navuze yuko YouTube itafata igihugu. YouTube ntabwo yafata igihugu. So twagira mungu ibyo aribyo byose byaba byari ibyaha bisanzwe ariko bashobora kuba atari yarashyiriweho manda dore ubanza nta kurikiranwa ryari ryarabayeho ntabwo mbizi neza ndumva ako kantu kanyisubye. Nagiye mu nama nyinshi za minisitiri w'ubutabera urabona bajya kuzana Mugesera
Tarisisi Karugarama yigeze gukoresha na press conference y'abanyamakuru abivuga atsindagira ati Mugesera azaza rewo Mugesera kandi koko yaraje nta na rimwe rero nigeze numva ministri cyangwa se umushinja cyangwa mukuru avuga ko bagiye kuzana twagira mu ngo ntabyo narinzi abadukurikira muduhugure di ari amakuru garatwisobye niba twagira mu ngo ariko nohoze mbona nta n'ikibazo hari u Rwanda rumufiteho kuko niho nshaka kujya turasoreze ubu imvugo ya Rutaremara tito Rutaremara nyine uyu musaza w'umunararibonye mu Rwanda uko ari kumuvugaho yavuze yuko ngo atari umwanzi ubwo yari adversaire cyane adversaire rero ni umuntu mumuhanganye kenshi adversaire biboneka nko muri ma competition adversaire n'uvuga ngo wowe uru ruhande A urari B adversaire ni umuntu nyine muhanganye mushaka gutsindana ubundi nari ya magambo ye ntago mpamya yuko ari mabi ku Rwanda cyane imabi kuba mabiri kuwenda cyane niyo itanga ariko noneho buryo umuntu ukunenga eze gutukana no kunenga ukunenga akwereka umwanya wo gukosora nibyo wenda uretse kubiba urwango rw'ingenga bitekereza genocide kwangisha abaturage urwanda ariko noneho ubaye aho ngaho nta muntu gucarenginga nawe wakwira ugasinduka wabaye ikinani ibyo rero kuba yarariho ibyo ngibyo nta nkuko Tito Rutaremara yabivuze ntabwo twahamya yuko ari umwanzi w'igihugu cyane kandi urabona yuko uwo ngo bari n'inshuti bahuriye mu mikirano igihe kinini baje bahuriye kinini ko baraziranye so Rutaremara rero yavuze ati banamutse bo muri famiye yiwe babishatse bagashaka kuza kumushingurira Rusizi kuri gakondo yiwe kuko niho yavugiye nta kibazo cyane buriya ntibyana gutangaza na Leta y'u Rwanda ibafashije none umugogo w'umwami umugogo w'umwami Leta y'u Rwanda ntiyagize uruhare mu kutarura ari nabwo yohereje ba Muzempyisi bajya kuburana n'umuryango wabo kugira ngo batarure umugogo w'umwami Kigeri ndebyo none se Kigeri ugira ngo Rutaremara yarushije Kigeri kuvuga Kigeri nawe yaravuze yarashakuje bihagire yavuga yuko azagaruka kuba umwami w'u Rwanda Nibyo twavuga kuri Faustin Twagiramungu Faustin Twagiramungu aka Rukokoma imvugo zimwe ziwe zitazibagirana harimo ngo anya aba muzigiye yivugiyeyo abanyamakuru nyine ba za YouTube zo hirya iyo ngiyo yabashubije akoresheje iyo mvugo burya ngo mu gihe cyo kwiyamamaza iyo yacaga ku bantu agiye mu matora we ngo yakoraga mu ruhara aba yakimenyetse ngo nyamuneka muteri igikumwe mu ruhara nicyo kizababereka ku ifoto yiwe umusaza rwose ariko yashobora ko yari n'umunyadutendo akandi yavuze ngo yaravuze ngo nge ndi umunyarwanda kanuni kanuni ubwo umunyarwanda kanuni umunyarwanda w'amayeri kuko kanuni na mayeri nukuvuga ngo afite amacenga ya politiki yaraza amacenga ya politiki cyo ariko bigaragara yuko yasanze hari abaye murusha hano ariko nyine akantu ko gukora opposition ku rwego rwo kwiyopoza nako kararenze yabaye opoza wa Habyarimana abantu wa Kagame noneho abantu we ku giti cyo kuko bimwe mu bihe byo Kagame yarayoboye nawe yarayoboye ariko akajya atumvikana na guverinoma yoboye cyane ubu ntiyumvikanaga n'ibitekerezo byiwe kuko ibitekerezo byitirirwaga guverinoma yarayoboye bigasanga we atari kubyemeye kandi ari we wiyoboye uriye guverinoma yarayoboye ntacyo yatugejejeho cyane hari hakiri kare ariko nyine urumva umugani yaje kugira ikibazo cyo kwibera nawe kutamenya icyo ashaka njye ubona ko nabisesengura ngombe kuba ataramenye ngo icyo ashaka ni iki hagati yo kubaka u Rwanda cyangwa se yo kumva yuko uri umuntu uri contradictoire mu bintu byose ugomba kubona mu murongo uri negatif hari abantu babamera gutyo burya ntagire ikintu na kimwe bavuga ati iki ngiki ni sawa byose agahora avuga ati ntabwo ari byo n'ibisibyo ukazategereza ko abona ibintu byanya byo ukabibura Kwasoza nibyo ubwo nyine Imana imwakire mubayo yego Imana imwakire imbuto yo gutegeka u Rwanda
tahanye harabanditse ngo rukokoma yasanze kinani hari n'abataremera yuko yapfuye gusa yarapfuye umuryango we warabitangaje abatabyemera hari abashobora kuvuga bati tuzabyemera ariko umuhango wo kumushyingura wabaye abo nabo ntibabura yego ariko rero buri wese n'uburenganzira n'ibitekerezo bye nta kindi twarenzaho twebwe okay byari ibyo rero nshuti bakunze ba Bwiza TV gahunda ni yayindi mukomeze gukora subscribe mukomeze gukora share mukomeze kandi gutera inkunga Bwiza TV ngendisha Drake Niyonsenga na Rutagengwa Viateur ugira ibihe byiza.